Programme ngiye kuvugaho ni igenewe umuntu wifuza cyangwa uri mushakisha amahirwe yo kuba yaba mu Buholandi nk'umukozi cyangwa se kwimukira by'igihe gitoya cyangwa by'igihe kinini ari kunyuze kuri no programme. Iyo programme iguha visa. Icyo ni cya mbere. Iguha visa, wabona visa n'ahandi hantu hose ariko yo iguha visa y'igihe kinini kandi ikakwemerera no gukora. Hari abantu benshi bagiye bambaza ngo se ngo wabona ute visa wagiye ute ariko bakitiranya visa no kubona amahirwe yo gukora no gutura ahantu. Hari gahunda programme ziguha visa gusa bikaba birangiye ukagenda ukasura ukagaruka. Ariko iyi ngiyi iguha visa, iyo mvuze iguha visa muri no programme iyo wamaze kuba selected bo bagusabira visa. Bivuge ngo nta mahirwe yo kuba wabura visa ubufite. Icyo ni icya mbere. Ikindi abantu bicyo bambaza ngo nabona nte visa ariko wamubaza ukumva icyo ashaka ni work permit si visa. Hari uburyo bwinshi ushobora kubonamo visa ariko nyuma y'amezi atatu ukagaruka mu gihugu cyawe cyangwa se muri uwo mezi ukaba utemerewe gukora ari ukugenda gusa ugatembera. Ariko iyi programme yo ibiri iriho na work permit, so wemererwa gukora. Iguha work permit y'amezi 17, umwaka n'amezi atanu. Harimo amezi atanu ukora iyo programme n'undi mwaka uhabwa nyuma ya programme yo gushaka akazi. Kandi no muri icyo gihe urimo wiga iyo programme uba wemerewe kuba wakora gusa nuko ishobora kugutwarira igihe cyawe kinini. Ikindi kintu cyiza cyane kuri ino programme nuko ku muntu ufite famiye binoroshye kuba wazana famiye. Muri gahunda yo gusaba ibyangombwa hemerewe ko wanasabira ibyangombwa famiye yawe. Ubwo tuvuze famiye ni umwana ukiri muto, umugore cyangwa umugabo. Iyo niyo famiye bavuze. Izo nizo inyungu z'iyo programme. Urumva uri interested? Reka tuyigemo neza. Tugiye kurebera hamwe inyungu zayo uko wayaplayinga ndetse n'ibisabwa kuko buriya nicyo kintu cy'ibanze. Ku mpera y'ino video ndashyiraho ndababwiraho ibisabwa n'ukuntu wayaplayinga. Reka tugende. Ku nyungu nabikubwiye. Ni ukuguha visa, bagusabira visa, ukabona work permit, ukaba wakwemererwa gukora. Iyo work permit hano mu Buholandi ni igihe n'umwaka bita sacia, n'umwaka wo gushaka akazi. Uba wemerewe kuba wahayaringwa na kampani yariyo yose. Wabona akazi kujuje ibyangombwa bakaguha ibyangombwa byo kuguma mu Buholandi. Ariko na mbere ubushobora gukorera amafaranga. Wenda nkubwiye nzabaganirizaho nyuma ariko ushobora gukora amafaranga nyuma y'umwaka wa ufite miliyoni zigera mu manyarwanda ufite miliyoni hagati y'icumi na makumyabiri none bitewe n'ukuntu wakoze kuko aba ari akazi kari temporaire ushobora gukora igihe kinini. Umuntu ukora amasaha menshi n'ukora makeya ntabwo wagira amafaranga angana. Ikindi cy'ingenzi ku bantu bafite famiye ni uko ushobora kwimuka ukimukana na famiye. Icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane ku muntu udashaka gusiga famiye cyangwa se uwumva ashaka opportunity yamufasha na famiye ye. Iyi programme rero ibigufashamo. Uko bigenda ni gute, iyo wayaplayinze bagufasha kubona ibyangombwa bya famiye. Gusa ubwo nyine bigusaba ko werekana amafaranga menshi, deposit nyinshi pari raporo y'umuntu ugiye uri wenyine. Kandi birumvikana niba umuntu umwe atungwa n'amayero 500 nimugende muri batatu muratungwa n'icyatanu. Ibyo ni ibintu byoroshye kubyumva. Niyo rero nibyo nizo zimwe mu nyungu cyangwa se mu byo nakundisha abantu kuri no programme. Reka turebe uko wayaplying. Ndashyira link muri description hasi wanayibona hano hejuru. Uyishaka ajyemo arebe ukuntu imeze, arebe programme zirimo ndetse anarebe n'ukuntu wakora application ndetse unarebe neza niba uri eligible kurusha ibyo nagusobanuriye hano. Iyi programme ifungura kabiri mu mwaka, mu kwa kabiri no mu kwa cyenda. Mu kwa cyenda bu byararangiye, ahandi ni mu kwa kabiri ubu niyifunguye. Uko ya applyingwa rero ndashyira link down muri description, ushobora kugenda ukayirebaho. Wuzuza form yoroshye, form ugasobanura imyirondoro yawe, ukavuga impamvu usaba iyo programme, icyo wumva yakugezaho. Barangiza bakiga dokima yawe bakagutumira kuri interview. Interview nayo iba yoroshye, kameme iyo bagutumiye ni ukwabona ko ushoboye iyo programme baguhisemo. Ugakora interview, wamara kuyitsinda ikiba gisigaye ni ugushaka visa, kandi ibyo nabyo utanga ibyangombwa kaminuza ibindi byose ikabigukorera. Icyo gihe iyo wageze aho ngaho uba urimo witegura ko dushobora gusangira icyayi hano muri Amsterdam. Ibisabwa rero, icya mbere kugira ngo wakire no programme kuko ni research, ni uko ufite masters. Niba ufite masters mu kintu icyo ari cyo cyose babasha guhawe no programme. Ikindi ni uko ufite werekana ko ushobora kwishyura programme
ndetse na deposit basaba. Ntabwo ihenze, na mafaranga make uraza kuyareba, kandi nyuma y'icyo gihe wibuke ko nyuma y'icyo gihe uhita ubona visa y'umwaka, ubu ubona igihe cyo kuhaba umwaka cyose. Ibi ngibi twebwe tubyishyurira masters, ukiga masters kugira ngo uzabone icyo gihe cyo gushaka akazi, ariko hano amezi atanu ugahita wishakira akazi, kandi nabyo abari wa abari work experience. So nicyo basaba, ikindi kuba uri ready yo kuboneka muri ayo mezi atanu ya program, nibyo byonyine. None iyo umaze kuba selected, igisigaye ni uko bagufasha kuza mu Buholandi, baragufasha ubonye ibyangombwa, gushaka icumbi, usa naho ugishakira, ariko muri kaminuza haba harimo opportunity menshi uko wabona icumbi. Akenshi abanyeshuri barabafasha kubona icumbi, ntabwo waba uri icumbi uri umunyeshuri, kandi amacumbi abahendutse ugereranije n'ahandi. Niyi program rero, niba uri interested, fata iyo link hasi uyirebe, urebe ibisabwa, urebe niba byashoboka, kandi nunagira ikibazo ndahari wambaza. Icyiza ni uko ibintu mvuga aba ari ibintu nzi. Wambaza ikibazo waba ugizemo, ari kuri programu nyirizina kuno ndayizi, hari n'abantu benshi nafashije kuyibona, cyangwa se haba ari n'ubuzima busanzwe kuyiga no hano mu Buholandi, kuko ni ahantu maze igihe kinini kandi ntuye. Harimo ama opportunity menshi tuzagenda tuganiraho, ariko niyo opportunity nayo ntigucike niba ushaka kugerageza iyi programu. Sawa, urakoze cyane.